Ubu turi saa 12 z'ijoro ahangaha iwacu. Aha turi ni kwa Aristide, ahantu yari apangishije, yari yatewe. Muri kureba ko ibirahure hasi bamenaguye, nibwo yari aduhamagaye. Yari atewe na makahaba bari bamutumyeho, dore bamumeneye ikirahure cy'ahantu yari atuye. Turakomeza no mu nzu, ibyo muri kumva ni ibimene by'ibirahure, dore ibi byose ni ibirahure by'aho bamenaguye. Bari bamutumyeho, baza bigize abasazi bamusanga mu nzu. Ubu turi saa 12 zijya gushyira mu gitondo, umusore yari aryamye, dore ubwenda bw'ahantu bwari buri bari babufuze. Ibintu byose bamenaguye, dore amasahane bamenaguye, umusore dusanze atari ariho, ni abaturanyi na landlord baduhamagaye ngo tuze turebe. Dore udukweto twiwe, mu by'ukuri bisa nkaho habereye imirwano ikaze cyane. Ntabwo Aristide turamubona hariya, urabona ubwugi bwa telefone ku gitanda cye. Dore iyi ni televiziyo yari afite, bamaze kuyimenagura, nayo bayimenaguye ahantu hose. Ni imiserero, ni imiserero. Ibintu bimeze nabi cyane. Dore n'abaturanyi rwose baje, n'abaturanyi baje, abantu bose byabateye impungenge, bimeze nabi.